yatambukijwe n'ikinyamakuru Kigali Today hari mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2020 hari tariki 6 ubwo bayishyiragaho muri Mutarama. Ni ikiganiro cyatanzwe na General James Kabarebe. Guhaye ikaze kuri One Nation Radio, radio ya diaspora nyarwanda. General James Kabarebe amaze kumenyekana nk'inararibonye mu bijyanye n'amateka y'u Rwanda, cyane ajyanye n'urugamba rwo kubohora igihugu, akagira umwihariko mu kuvuga ku buryo yaba ari inkuru hari ugushidu kubirebera mu ntekerezo nk'aho ari filime. General James Kabarebe yabaye mu myanya itandukanye, aho yabaye umugaba mukuru wungirije w'ingabo z'u Rwanda, aza kuzibera umugaba mukuru aba minisitiri w'ingabo, kuri ubu ni umujyanama mukuru wa Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu bya gisirikare ndetse n'umutekano. Jenoside ikimara guhagarikwa, hari ibitekerezo bibi cyane byaturukaga mu bihugu by'ibituranyi byavugaga ko u Rwanda rwari igihugu kitashoboraga kwiyobora kuko cyari cyarashwanyutse, bityo ko cyari bwiyomeke ku bihugu by'igituranyi buri kimwe kigafataho. Mu 1994 Jenoside ikimara guhagarikwa, hari ibitekerezo bibiri bituruka ahantu bibi cyane biteye n'agahinda. Icya mbere cyaturukaga mu baturanyi, bavugaga ko u Rwanda atari igihugu gishobora kwiyobora, cyari cyashwanyaguritse. Ku bw'izo mpamvu igitekerezo cyari ukugira ngo kibe cyakomekwa ku bihugu duhana imbibi, buri gihugu gifateho n'ikindi gifateho, kubera ko u Rwanda ntabwo rwari rukiri igihugu. Abari bafite ibyo bitekerezo n'ubu baracyafite izo ndoto, baracyabirota, ntabwo babiretse. Aha General James Kabarebe avuga ko abantu bari barakoranye na leta yari yarakoze amabi, bavugaga ko abanyarwanda badashobora kongera kubana. Umva uko abisobanura. Ikindi gitekerezo nk'icyo cyaturukaga mu bantu bakoranye na leta yari yarakoze ubwicanyi igihe kinini bo mu mahanga, umuntu yavuga nk'aba Philip Regents n'abandi, bavugaga ko abanyarwanda batazongera kubana, badashobora kubana. Ku bw'izo mpamvu ko hakwiye gukatwa umurongo uva igicumbi ukagera Bugesera, ugakata mu gihugu kabiri, abahutu bakajya iburengerazuba, abatutsi bakajya iburasirazuba, uko bari kubavangura no kubatuza ntabwo ibyo ntimubimbaze. Naho twari tugeze, ariko babikuraga uko babonaga igihugu 1994 uko cyari giteye. Miliyoni y'abantu irapfuye, intumbi ziranyanyagiye, inkomere, abahunga bajya Zaire barabisikana n'abahunguka bava Zaire, abahunga bajya Burundi barimo n'impunzi z'Abarundi za 72 zari Rukomo na za Ririma na za Kigeme barahunga bajya Burundi, abahunguka bava Burundi barahunga intambara za FDD, baracumbikirwa za Ririma na Gashora mu mashuri, abandi baranyanyagiye bavanywe mu byabo hano mu gihugu, igihugu cyasenyaguritse. Ahavugamo abayobozi bagiye bashaka kwiha ibintu, ariko ko ibintu bitari byoroshye muri icyo gihe. Gusa aba bose bari baribeshye ku mbaraga za RPF n'imbaraga z'igisirikare cya RPA cyariho muri icyo gihe. Ntugende udateze amatwi. Abatahuka barashakisha aho baba, amazu yose muri uyu mujyi wa Kigali wageraga ku nzu ngo yafashwe byanditse, undi yaza kumuraho icyundi yanditse agashyiraho icye. Natwe abasirikare twarafataga, hari n'umusirikare mukuru wagiye kubohoza BNR Barayimutesha,
icyo gihe twageraga ama escort menshi abasirikare bakuru ati ngi ni irubunkwire na ama escort yange nuko byari bimeze imbwa zari muri uyu mugi zari zarabyibushye zarari abantu noneho zitangira no kurya abazima boda yaratanzwe na chairman hagira batayo ihiga imbwa gusa kwica imbwa no kuzikura mu mihanda zirya abantu n'injangu inkongoro z'isi yose zari zaraje zazindi z'ibijosi zirya intumbi umujyi wose waranukaga wari umunuko nuko byari bimeze intumbi zinyanyagi abavugaga ibyo ngibyo rero icyo batari bazi bibeshyeho bari bibeshye ku mbaraga za RPF n'imbaraga za RPA mu gihumbi kimwe 1995 nubwo ngo za NGO zimwe zafashaga abacengezi MINUAR nayo ikaba ifite amacakubiri yewe nayo ubwayo ngo kubera ibyo mu gihumbi kimwe 1996 yarahambirijwe iragenda muzayitito yavuze zone turquoise yaje kurwanya RPF RPA nicyo cyayizanye UN resolution yayishyizeho itariki 20 z'ukwa gatandatu 1994 ariko kuri 2023 bari bageze mu Rwanda bagiye kujya muri UN gushyiraho resolution bageze muri Congo hariya Bukavu bategereje kwambuka intwaro bazanye abasirikare bazanye 2500 intwaro zo nyine bazanye n'indege byari byo kurwana ariko ibintu nka bibiri nibyo byababujije icyambere aho bakakubitaniye na RPA bava icyari gikongoro binjira mu butare muri butare umuriro wa mbere babonye wa RPA waberetse ko badashobora kurwana aho bavuye ku kibuye baza kwinjira igitarama ku rutare Rwanda baho bakubitaniye n'ingabo za RPA mu minota 20 gusa intambara kompanyi y'abafaransa ifashwe afare niwe watanze order ati nimubareke bagende mubahe imbunda zabo biruke bagende icya kabiri cyababujije kurwana nuko abo baje gutabara ariyo FAR ingabo zari za leta yakoze Habyarimana nabo bakoze genocide basanze biruka bakuye imishwaro badafite uwo bafasha bahitamo igice igihugu bafata yahoze ari Gikongoro Cyangugu na Kibuye muri ibyo bice genocide irakomeza abo bose rero bavugaga ibyo ngibyo babikuraga aho ngaho abantu bari bahunze muri Kongo hafi 3,000,000 z'abantu mu gihe gitoya bari bamaze kwisuganya abafaransa bari bahari leta basanze ya Mobutu yakoreraga abafaransa n'ubundi bahise bisuganya gutera u Rwanda baranabikora 1995 ikirwa cya Iwawa bari baramaze kuhafata barashyizeho yitwa Kagoma icyo gihe nta nubwo twari tuzi ko Iwawa ari yacu twari tutarabimenya neza ariko n'abandi binjiraga gicengezi bari baramaze kwinjira usibye abafaransa hari indi miryango y'amahanga y'abagahano ibyitwa NGO zakoreraga hano zose ariko RPF abo ngabo 95 mu kwa gatatu barabahambirije bose uko ari 250 barabirukana baragenda abandi bari ahana minwari ntacyo yakoraga nayo ni amacakubiri nk'uko izo n'igihozo zabikoraga nayo 1996 yarahambirijwe iragenda nubwo amayeri yakoreshejwe kugira ngo impunzi zari mu nkambi ntiziraswe aha General James Kabarebe nubwo atabigarutseho ariko asobanura uko RPF yabashije kwirukana abacengezi ati ariko nyuma y'uko Burera Musanze Rulindo Rubavu Rutsiro na Muhanga nubwo abacengezi bari bakomeye kandi RPA yahagaritse genocide abasirikare bayo bakaba batari bahagije
ariko kubwitange ngo baritanze kugeza aho abasirikare batanze umushahara wabo wose kugira ngo hagurwe kajugujugu kandi na nubu ngo haramutse hari impamvu yo gusaba RDF gusaba gutanga umushahara wose ngo bawutanga kugeza aho ngira ngo RPF yiyamye UN ibasaba kutandukanya impunzi n'abasirikare kuko abasirikare n'ibikoresho byabo n'impunzi barabanaga mu makambi baratangiye igicengeze UN yica amatwi nkuko isanzwe ubikora mu mikorere yayo kugeza aho chairman yatanze order ko ingabo z'u Rwanda zigomba kubyikorera iyo order ariko yari ikomeye cyane yari ntabwo yari yoroshye kuvuga ngo ingabo za RPA zigende zicyura impunzi zitandukanye impunzi n'abasirikare ba Habyarimana n'interahamwe bavanze n'ibikoresho byabo kandi nta mpunzi hutajwe murumva ko gushyira icyo kintu mu bikorwa ntabwo cyari cyoroshye nta nubwo ari umuntu wese wabikora amayeri yakoreshejwe ntabwo na yajyamo cyane hano ariko icyo navuga nta nkambi n'imwe y'impunzi yarasiwe bw'isasu na rimwe kandi zaratashye na mugunga yari ifite miliyoni y'abantu yaratashye mu mahoro ku buryo abaturage bikoreye ibintu byabo barazi kivunge bageze mu Rwanda abenshi bamazemo iminsi ine itanu batazi ko bari mu Rwanda ahubwo bazi ko bakomeza bajya Kongo niko byari bimeze ntabwo bari bazi ko bageze mu Rwanda kuko bo bagendaga nyine ikivunge baje mwituze ariko ntitwagombaga guhutaza impunzi abarimo ari abasirikare ba XFR baje bikoreye mu mifariso mu mizigo yabo imbunda ntitwagombaga kubasaka ntitwagombaga guhungabanya impunzi baraje mu gihe gitoya cyane mu majyaruguru bari bageze ahitwa Nyamutera bahashyira camp bahashyira ishuri rya gisirikare bajya mu baturage baramobiliza bigisha urubyiruko intambara y'igicengeze iratangira irakomera akarere ka Burera akarere ka Musanze akarere ka Rulindo akarere ka Nyabihu akarere ka Ngororero Rubavu Rutsiro na Karongi Rusizi Muhanga aho hose abacengezi bari bakomeye kandi ubwo RPA yahagaritse genocide 2012 by'abasirikare ukongera wenda n'abandi bari bamaze kwinjira 2019 ntabwo bari bahagije gucunga umutekano mu gihugu hose no kurwanza intambara ariko ubwitange kwitanga utizigamye umurava urukundo rw'igihugu baritanze bafatanya n'abaturage guhindura imyumvire y'abaturage kubatandukanya bakajya mu ahantu bakaba impunzi mu gihugu kugira ngo abasirikare bahangane n'abacengezi ibikoresho byari bike cyane kugeza aho His Excellency ubwe n'igihugu cyari gikeneye kidafite amafaranga ashaka kugura indege 97 abasirikare nubwo bari bagitangira kubona imishahara nta mafaranga yari ahari basaba abasirikare gutanga umushahara wabo wose ntibahembwe bagasubira ku mvunguri abasirikare baremeye baremeye basubira ku mvungure bagura za kajugujugu zibafasha mu kurwanya intambara y'igicengeze ariko ndahamya ko RDF yo n'uyu munsi hari impamvu akayisaba kongera gutanga umushahara yawutanga ibyo nabihamya nubwo intambara y'abacengezi yarangiye mu Rwanda ariko nyuma yaho muri icyo gihe yaje gukomereza muri Congo gusa nk'uko General James Kabarebe abivuga kutemera gutsindwa avuga ko ari byo byafashije ingabo z'u Rwanda kudatsindwa ikiza cy'iyo ntambara nuko
ntabwo yageze mu Rwanda n'umunsi n'umwe yarwanywe imyaka yarwanywe guhera 97 kugeza 2002 ariko ntabwo yageze igera mu Rwanda n'abanyarwanda ntibayumvise nibyo muzayituto yavugaga byakorwaga na FPR kubaka inzego kugira gute ntacyahungabanye aho abandi bari bafite indege bafite za burende hasi arapiye nta nakimwe yari ifite muri ibyo no kwikorera ku mutwe kwikorera imvungure n'amasasu ariko izo ntambara zose ibyo bigo byose barabitsinze kimwe muri ibyo kidutera bibazo ibyinshi muri ibyo byabaye ishoti ubu ngubu nta kibazo kimwe muri ibyo kidutera bibazo twarwaniye gisangane bakoresheje assumption itariyo baravuze ngo RDF iravanze na abasirikare barapiye bavanze nabo barwanaga nabo nitubatera barasubiranamo baradutera koko gisangane baduteye mu ntambara y'iminsi mikeya cyane baratsindwa ariko gutsindwa nyako ntabwo ari gutsindwa bisanzwe harimo umujenerali umwe w'umuministiri ubungira ngo ari ministiri w'ubutabera aravuga ati abanyarwanda n'abagome atejo baricanaga bamarana none baduhuriyeho baratumaze ariko ntabwo turi abagome nta bugome nuko abantu bose bumvaga kimwe babonaga icyerekezo kimwe barengeraga igihugu kimwe nta kibazo bari bafite kandi ubwo nyine ingabo zari zimaze kuvanga nyinshi cyane 99 ndibuka imibare y'abasirikare yarwanaga izo ntambara byari 56 muri ibyo hari hamaze kuvangwamo 36 by'abasirikare ba kera n'urubyiruko rwari mu gicengezi so twarwanaga nk'abanyarwanda ni nacyo cyadufashije muri ibyo byose icyari gikomeye intwaro ya mbere yari ikomeye yaturukaga ahantu habiri aha mbere ni ubuyobozi cyangwa mbere specific ni umuyobozi icya kabiri ni ubwitange gukunda igihugu utizigamye twari twaratojwe ariko ikindi kiremereye cyane cyabaye umuco ni ukudatsindwa kutemera gutsindwa tubashimiye kuba mudahwema gukurikira ibiganiro byacu nitwa Simeon Stizo Muhumuza iyi ukurikiye ni Radio ya Diaspora One Nation Radio ibiganiro byacu byo nakagaruka mugire amahoro y'Imana.